Bongo Akabarero asanzwe ari captain w'ikipe ya Kiyovu Sport akazi kanini gakomeye kuza kwigaragaza Kimenye Yves wagize ko nubundi ikitwa long last Kimenye Yves wagize imvune mu mbere kubwo ko mu mugo mubwiye abayovu babanze bamwiye bamwemere ariko twebwe ikintu twakoze uyu munsi tujye kukwereka umupira ibyo byose yo mateka yose ngiye kugaruka ari ari gutanya wa mbere kandi imikino ya mbere ibanza tumaze gukina witwa Jamel numero rwaza kwicuza reka turebe n'uri biracyakomeye atashye picu fentati shabo ya mbere funga Shimiri Bari Sumayel Pichu Mwita Daimonu Yunguyu Mwita Shaitwanu Yunguyu Mwaza Rekura Mwupira Rea Kapitani Seru Mwogo Al Simukare Mwupira Okura Pichu Rea Oriantari Mwe Kamiri Gata Tu Rea Kuri Shoti Rea Prize Atari Aria Ndani Pichu What a shot What a goal Chu nyuma y'amagambo yitangarije afashe defense equipe muri abwira ati we attention keba nayo ndumu cyinyusiga utagerwa indege n'amagarwa mu kipe cyo na offside ariko rimwe mwaza kureba nabi akaza kubiba umugono ni nk'ahandi nubundi yaswasa umupira ari wenyine bari bazi kare oruje ariko umupira umusanga yarahagaze wenyine no kwanyere bataka nabanga banga ba attention reka ture contre attack Paulo Welo attention nubundi witwa Jisari umupira ruturutse hariya kwa Haji nengura umupira kwa Musa Isano arasimbuka hariya umupira kapitani Seru Mwogo Ali arawutakaza amaze kuwutakaza Paulo Welo arizamukira wenyine Paulo Welo areba uburyo Musa Isano ahagaze offside clear offside clear offside imaka zicike clear offside umupira akubise ipoto umupira akubise ipoto Musa Isano yamaze kugera muri offside Karangwa Juste amanota ijana ku ijana ngaha ndabakaranga rekura pasi hariya yamaze hariya simbuka ku mutwe hariya Mugezi Bienvenu yegera mitima Isaac kuri experience nke cyane amakosa y'ubwana terekamo igitego what a goal What a goalkeeper! What a pass! What a striker! Mugezi Bienvenu! Fuego! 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 Kiyovu Sport ibitego bibiri! Rayon Sport bagwa mu mazi! Bashorerwa nabi cyane! Agahinda gakomeye ku bakunzi ba Rayon Sport! Bameze nk'aho bagira ngo imvura yabanyagiye! Amakosa akomeye cyane Mitima Isaac! Utamenyereye! Na uzivuga ku uyu musore mitima mutwari ya Mugezi Bienvenu. Rero ngo umwaka ushize yari Bigirimana Bede ari kubungora ni picu iraguha hajya tera centre ashaka gukubita raketa ariko uwitwa Mutoni Dejini ari kubita squatter yari Bigirimana Bede ari kubungora ni picu iraguha hajya tera centre ashaka gukubita raketa ariko yari Bigirimana Bede ari kubungora ni picu iraguha hajya tera centre ashaka gukubita raketa yari Bigirimana Bede ari kubungora ni picu iraguha hajya tera centre ashaka gukubita raketa Arisene Arisene atera agapira kwa atasio ajya gukora kontrola ya Onana opira bafata neza ku kirengera rengani goal kick 10 ni isigaye kugira ngo Rayon Sport Arisene Arisene atera agapira kwa atasio ajya gukora kontrola ya Onana Arisene Arisene atera agapira kwa atasio ajya gukora kontrola ya Onana Arisene Arisene atera agapira kwa atasio ajya gukora kontrola ya Onana opira Arisene Arisene atera agapira kwa atasio ajya gukora kontrola ya Onana Genda Emanerike. Ubu cyo birimo kudiha amakipe ku mugabane wa Afrika nk'izi za Yanga zidihagura. Twayashyira. Arisene atera umupira muremure ku ruhande rw'uburyo Felicio Pereira no fata neza. Iraguha Haji. Haji. Fenta fotro messenger mu garwa mahina. Chuchuri. Ya penalty ku munota wa nyuma. Bikarangira bayirase. Haji wakomeza kuzunguza ari umuntu witwa Felicien.
amukorera icyo bita muzunga amufatari ya rimwe kabiri gatatu yarimwe na rimwe yinjira muri box arangije amukorera ikosa penalty chipe ya Rayon Sport haje uzi gushaka ikosa kabisa isuryama penalty chipe ya Rayon Sport byibuze ishobora kuba yatanga icyizere ko bashobora kuba bakishyura ishimwe Claude atanga penalty ya Ferse naga byumva witegura guhangana na onana onana jetere di pie abaza witwa jihadati uvati jenera mbwira ati je vesha monique Rayon Sport kimwe Kiyovu Sport bibiri akaba yitwa Rayon de Wiri Esomba kuva mu gihugu cya Cameroon terekamo ya Kiyovu Sport rucaca ibonye insinzi yayo y'ibitego bibiri kuri kimwe cyatsi n'umweru abafana ba Rayon Sport bumiwe Ismaila Pichu bakaba barimo baramuha igifurumba cy'amafaranga